Umuzamu Ndoli Jean Claude yavuze umuzamu uhagaze neza hano mu Rwanda, anahishura icyo arusha abandi. Umwe mu bazamu babiciye bigacika mu ikipe y'u Rwanda Amavubi, Ndoli Jean Claude yavuze ko Muvunyi Emery ari umuzamu w'umuhanga cyane wujuje buri kimwe gishobora gutuma ikipe akinira ibona umusaruro ushimishije. Kimwe mu bintu biranga umupira w'amaguru ngo harimo no kugereranya abakinnyi bakina ku mwanya umwe, ngo nubwo bitera impaka nyinshi ariko ngo ntabwo ari bibi cyane, ngo kuko bituma umukinnyi akora cyane kugira ngo akomeze kuzamura urwego rwe rw'imikino, ngo ndetse ngo no gukomeza gushimisha abafana be. Kuva mu 2010 mu Rwanda hagiye hazamuka abazamu b'abahanga barimo Kimenyi Yves, Kwizera Olivier na Mvuyekure Emery, ngo baje biyongera kuri Ndoli Jean Claude ndetse na Ndayishimiye Eric Bakame bazamutse imbere yabo. Mu kiganiro rero uyu muzamu yagiranye na kimwe mu binyamakuru byandika, yavuze ko Mvuyekure Emery ukinira ikipe ya Tusker FC yo mu gihugu cya Kenya ari we abona ko uri ku rwego rwo hejuru. Mu magambo ye yatangaje yagize ati, mu Rwanda hari abazamu beza cyane, buri umwe arashoboye, ngo gusa muri iyi minsi navuga ko Mvuyekure Emery ari we uri ku rwego rwo hejuru y'abandi, ngo kuko ngahozaho ngo ntabwo ajya asubira inyuma habe na gato. Uyu muzamu Ndoli Jean Claude w'imyaka 35 y'amavuko ni umuzamu wabaye icyitegererezo kuri benshi. Yazamukiye mu ikipe ya Police FC ayivamo yerekeza mu ikipe ya APR FC, nyuma yaho aza gukinira andi makipe atandukanye arimo na AS Kigali, Musanze FC ndetse na Gorilla FC akinira kugeza na n'ubu. Aya ni amwe mu makuru avugwa mu binyamakuru bitandukanye y'imikino, naho iyi ni Rwanda Nziza TV. Turabashimiye, mukomeze kubana n'amahoro y'Imana aho muherereye mwese.